uko ibirunga bisumba indi misozi niko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo kurikira amakuru kuri Energy Radio buri munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu saa moya za mu gitondo na saa 12 z'umugoroba none turi kuwa gatanu tariki 16 kwezi no kuboza umwaka ni 2022 mwese mbahaye ikaze mu makuru ya Energy Radio ya mbere iyo kuri uyu wa gatanu namakuru tujye kubagezaho mu buryo burambuye reka tumaze twumve zimwe mu ngingo z'ingenzi aya makuru yacu ari buze kuba yobakiyeho Muri makuru turi buze kubabwira ko abayobozi b'umuzego zibanze basaba ko urwego rw'akagari rwakongererwa abakozi bagabwa n'iby'ingenzi mu kubafasha kunoza akazi bakora bikiri ndetse muri ibyo by'ingenzi akaba arimo mudasobwa ndetse na internet turi buze kubabwira ko abanyamuryango ba RPF Inkotanyi muri Muhabura Integrated Polytechnic ishuri riherereye mu karere ka Musanze baremeye inkoko imiryango 33 yo mu murenge wa Cyuve mu rwego rwo kurwanya ihimi ire mibi nigwingira mu bana turaza kubwira ko ku munsi w'ejo kuwa kane tariki 15 kose 2022 abanyeshuri biga muri kaminuza ya NS Ruhengeri basoje amasomo yabo mu giciro bitandukanye abasoje amasomo bakaba baravuze ko ubumenyi bahavanye bugiye kubafasha ku isoko ry'umurimo hanze y'u Rwanda turi buze kubabwira ko ambasaderi wa Tanzania muri Autriche Celestine Joseph Mushi yaguye mu manuka y'imodoka ubwo yerekezaga mu mujyi wa Moshi muri Kilimanjaro aya makuru ntandi nababwiye yose ku buryo burambuye ni mukanya Rekanongere mbaye ikaze muri aya makuru na makuru mugiye kugezweho nanjye Abdul Kudus Nizeyimana afatanyije n'itsinda rigari ry'abanyamakuru ba Energy Radio bamfashije kuyategura aya makuru munyemereto here kuri inkuru ivuga ko abanyamuryango ba RPF Inkotanyi muri Muhabura Integrated Polytechnic College ishuri riherereye mu karere ka Musanze barimiye inkoko imiryango 33 yo mu murenge wa Cyuve mu rwego rwo kurwanya imirire mibi n'igwingira mu bana bamwe mu baremewe bemeza ko abana babo bagiye kujya babona amagi azabafasha guhangana n'ikibazo kigwingira mugenzi wacu Valence Agumimana akaba duteguriye inkuru ku buryo burambuye ngiye kunkura mu mirire mibi ndi mu cyiciro cya mbere ngiye kuva mu buzima bwa ni bamwe mu batuye mu kagari ka Rwebeya mu murenge wa Cyuve mu karere ka Musanze aba baturage baremeye inkoko zitera amagi n'abanyamuryango ba RPF Inkotanyi bo mu ishuri rya Muhabura Integrated Polytechnic College bavuga ko biteguye kuzibyaza umusaruro aho zizabafasha mu buryo bwinshi burimo kurinda abana imirire mibi kuko bazabona amagi abana batanu ngiye kunkura mu mirire mibi ndi mu cyiciro cya mbere nizeye yuko abana banje batazarwara bwaki kuko bagiye kubona amagi bihagije bose ndishimye cyane kuko aba banyeshuri bahano muri Muhabura babashije kuturemera ni iminsi miremire nabayeho ntatungo ngira njye kuva mu buzima bwanjye niho ngiye korora ariko ubu ngubu Imana irabikoze irakivivuye iduhaye itungo ryo korora abana bacu bagiye kujya barya amagi natwe barya umureti kubera Imana RPF Inkotanyi yatugejeje kuri byinshi barandemeye ndishimye n'Imana ibyumve ndishimye izi nkoko zatanzwe n'abanyamuryango ba RPF Inkotanyi mu ishuri rya MIPC binyuze muri gahunda yo kugira uruhare mu kurwanya igwingira n'imirire mibi mu bana aha chairperson y'umuryango wa RPF Inkotanyi muri MIPC Gasana Vedaste avuga ko iki gikorwa kije gisanga ibindi byakozwe hitegurwa isabukuru y'imyaka 35 umuryango wa RPF Inkotanyi ubayeho uyu munsi rero ntago ari iki gikorwa twahereyeho gusa nko kumubonye turemera imiryango 33 ya ritishoboye yo mu kiciro cya mbere no muri aka kagari ka Rwebeya mu rwego rwo cyuva tumaze iminsi iyi sabukuru tuyitegura mu bikorwa binyuranye kuko twabanje
twabanje kubakira umuturage utishoboye nyuma yaho twagiye dukora ikorwa by'umuganda ahantu hanyuranye ubutumwa tubagenera nuko yindashyikirwa kagendera ku bikorwa byiza umuryango wa RPF maze kugeraho ndetse nkuko babihawe mu mpanuro zinyuranye n'izindi zizaza bakajya barushaho gukunda igihugu kandi barangwa n'ishyaka muri gahunda zabo za buri munsi chairman w'umuryango wa RPF Inkotanyi mu karere ka Musanze era muri janvier yemeza ko kimwe mu bibazo akarere ka Musanze gafite harimo ikibazo cy'imirire mibi n'igwingira ni igikorwa cyiza dushima mu kwicara bagatekereza na special cell y'umuryango wa RPF muri rishuri ya MIPC baricaye bati natwe ntitwasigara inyuma muri kwizihiza isaba kuri imyaka 35 umuryango RPF maze ubayeho icyo dufite rero nk'ubuyobozi bw'umuryango kuri urwo rw'akarere no kubashimira kuko nabo babaye rwose intore z'indashyikirwa uyu munsi rero turashima ko batekereje kuremera iriya miryango igera kuri 30 bayiremera inkoko cyane cyane kimwe mu bibazo dufite mu karere ka Musanze ni ikibazo cy'igwingira n'ikibazo cy'imirire mibi mu miryango imwe n'imwe twatekereje rero ko muri uwo murongo na MIPC yatekerejemo ko tugomba gushyira imbaraga mu kuremera ya miryango ibifasha cyane cyane mu kubona igisubizo kuri icyo kibazo cy'imirire mibi ndetse n'igwingira uyu muyobozi yaboneho kwibutsa urubyiruko ko bakwiriye kugira uruhare mu kubaka igihugu urubyiruko kubihamisha indahiro ko bemeye kuba abanyamuryango ubutumwa tubafitiye nuko baje mu nzira nziza bahisemo neza na mahitamo meza kuko umurongo barimo amahoro barimo aho Rwanda rugeze rwiyubaka abafasha kwiga ishuri barimo kwigaho ibyo byose ni umusaruro w'aya mahitamo y'intore z'umuryango RPF Inkotanyi mu kubaka igihugu ubutumwa rero tubafitiye ni ukuvuga ngo hari ibyubatswe bigejejwe uyu munsi n'intore zababanjirije nabo rero bumve ko baje muri uwo murongo ko ejo aho tugana kugira ngo imaze kugerwaho n'umuryango wa RPF Inkotanyi bishobore gusugira bigasagamba tubifite mu biganza rw'uru rubyiruko igikorwa cyo kuremera abatishoboye 30 babarizwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe bahawe inkoko 60 cyateguwe n'abanyamuryango ba RPF Inkotanyi muri MIPC yubatse ahahoze ikigo cya gisirikare cya Kamuhoza iki gikorwa kimwe n'ibindi byakozwe bibanziriza kwizihiza isabukuru y'imyaka 35 umuryango wa RPF Inkotanyi umaze ubayeho muri iki gikorwa kandi urubyiruko rugera ku 140 rwarahiriye kuba abanyamuryango ba RPF Inkotanyi Valensa Gumimana, Energy Radio mu karere ka Musanze. Ushobora kugira uruhare muri aya makuru utanga igitekerezo cyawe unyuze ku mbuga nkoranyambaga za radio yaba kuri Facebook, Twitter ndetse na Instagram. Aho hose twamaze kuba turi ku butumwa bw'ikaze muri aya makuru. Reka aya makuru tuyakomereze kuri inkuru ivuga ko abayobozi bo mu nzego z'ibanze basaba ko urwego rw'akagari rwakongererwa abakozi bagahabwa n'iby'ingenzi mu kubafasha kunoza akazi bakora birimo mudasobwa ndetse na internet. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu avuga ko higikwiye guko rwa ari ukongerera ubumenyi abayobozi b'utugari naho ibikoresho by'ibanze ngo byo ni ngombwa ko baba babifite. Reka tubyumve mu nkuru ku buryo burambuye. Habaye rero uburyo kongeramo abakozi iki gihe ibibazo byinshi birakemurwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Inama yahuje Minaloc n'ubuyobozi bw'Intara y'Amajyaruguru yabaye kuwa gatatu tariki ya 14 Ukuboza. Abayobozi bo mu nzego z'ibanze bagaragaje ko kuba ku rwego rw'akagari hakorera abakozi babiri baba bagomba gushyira mu bikorwa gahunda ziba zateguwe na za minisiteri ari ibintu bishobora kudindiza imitangire ya serivisi. Aba bayobozi bashingiye kuko babona akazi gakorwa bagaragaza ko hari amasaha yashyizweho uburyo bwo kongera abakozi ndetse hakaboneka n'ibikoresho by'ibanze mu gutanga izo serivisi nka mudasobwa ndetse na internet byakoroshya akazi n'imitangire ya serivisi kihuta. Ubuke bw'abakozi ku rwego rw'akagari ni ikibazo gikomeye ariko noneho nta n'ibikoresho bihagije bafite binajyanye n'iterambere turiho na cyane cyane ko serivisi nyinshi ubu ziri gutangwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Kagari rero kadafite mudasobwa kadafite internet biragoye ko batanga za serivisi mu buryo bw'ikoranabuhanga.
tukaba twifuza ko bafashwa kubona ubwo bushobozi ariko noneho n'abakozi bakiyongera ariko nabo ubwo bakongererwa ubushobozi kugira ngo barusheho gutanga service nziza kandi zihuse by'ukuri ku rwego rw'akagari namwe murabizi ko abakozi babiri nabo ni bakeya noneho bigera no kubikoresho aho usanga nk'abakozi b'akagari bamwe bafite amamashini ashaje abandi nta nayo bafite buriya nabyo bigendeza imitangire ya serivisi murabona nko gutanga raporo bisaba ko umuntu abafite imashini ishoboka noneho n'ikindi kigeye kigaragara ni na internet buriya turi mu iterambere umukozi w'akagari yakagombye kuba afite igikoresho ariko afite na internet kuko ibintu byose dusigaye tubikora ku ikoranabuhanga ibyo rero bikaba natwe twasaba n'ubuvugizi cyane ku rwego rw'akagari ko baruzamura akagari bakazamure kuko ni inkingi y'iterambere kuko akagari katakoze neza mu by'ukuri umurenge nawe ntiwakora neza n'akarere ntigakora neza kuko byose niho tubivoma Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean-Claude Musabyimana avuga ko kongera abakozi badafite ubushobozi ntacyo byatanga agasanga igikwiye gukorwa ari ukongerera ubumenyi abakozi basanzwe naho ku kibazo cy'ibikoresho akavuga ko umukozi wa leta wese akwiye kuba afite mudasobwa n'ibimufasha gukora akazi ke neza bibiri kongera abakozi ni kimwe ariko kongera abakozi bafite ubushobozi ikiri kuko kuvuga gusanga akagari tubaga abakozi batanu cyangwa batandatu n'abahari badashoboye ntacyo byatugezaho ntekereza ko dushoboye kongera ubushobozi bw'abakozi dufite mu kagari bakora neza byashoboka hari ibyo byakemura byinshi cyane noneho tukazatekereza n'ubushobozi buhari bwo kongera ubushobozi ibikoresho byo ni ngombwa ntabwo hakaza umuntu ngo umwime ibikoresho ngo musaba umusaruro ntabwo bishoboka hari ibyatangiwe byo kubagezaho amapikipiki mukeneye bakeneye ariko umukozi wa leta wese kubona kompiyuta bifata nk'uburenganzira ntabwo ari ikintu umuntu asaba kugira interineti ni uburenganzira ntabwo ari ikintu twagira ahubwo ngasaba n'abayobozi b'uturere tubyumve gutyo kugira interineti kompiyuta ubundi ni uburenganzira bw'umukozi uwo ari we basics kugira ngo yikintu musaba none ibisigaye tukamusaba natwe ibyo twifuza ko akora none tukareba ko afite ubushobozi bujyanye n'ibyo tubasaba abakeneye amahugurwa bakayahabwa n'abakeneye gusimburwa bikaba byakorwa bibaye ngombwa ariko tukagira koko inzego zikomeye guhera aho ngaho deni bagakora kuko ari ukuntu kangana n'abakozi bakenewe tukabikora nabo ku buryo bigenda neza kugira ibikoresho by'ibanze mu kazi ni kimwe mu bifasha abagakora kuzuza inshingano zabo neza abayobozi bo ku rwego rw'akagari bavuga ko baramutse bahawe iby'ibanze nkenerwa nabo byaborohera gutanga serivisi nziza kandi yihuse bityo bigafasha umuturage gukomeza imirimo imufasha kwiteza imbere atabanje gusiragira umusaruro urimo gutanga serivisi yihuse kandi nziza ni nyinshi na cyane cyane ko iterambere ryose ry'igihugu rishingiye ku kunoza serivisi kandi zitwaye igihe gitoya Abdul Kudus Nizeyimana Energy Radio mu ntara y'Amajyaruguru Energy FM na makuru ya Energy Radio ukomeje gukurikira muri iki gitondo amakuru rikato yakomereje kuri inkuru ivuga ko ministeri y'ubuzima ivuga ko ishyize imbaraga mu guhashya ubwandu bushya bwa virusi itera sida cyane cyane hibandwa mu guhindura imyumvire y'urubyiruko cyane ko bigaragara ko ari rwo rwugarijwe ku ruhande rw'urubyiruko rugaragaza ko gushaka gukira mu buryo bwihuse rutavunikiye ndetse n'ibiyobyabwenge biri mu bitiza umurindi virusi itera sida muri rwo ibindi kuri inkuru reka tubyumvira mugenzi wacu Ineza Leontine Ubushakashatsi n'ibyegeranyo bigaragaza ko ubwandu bushya bwa virusi itera sida yugarije urubyiruko by'umwihariko abakobwa. Ubushakashatsi bugaragaza ko abakobwa ibipimo by'ubwandu bushya buri kuri 3.7% mu kwandura, mu gihe abahungu bo ari 2.2%. Arine Mukeshimana hatuye mu murenge wa Tumba mu karere ka Huye hamwe na Ntizeyaremye Inosa utuye mu murenge wa Save mu karere ka Gisagara bavuga ko ubwandu bushya buri mu rubyiruko buterwa no gushaka ubutunzi batabukoreye ndetse n'ibiyobyabwenge bibashora mu mibonano mpuzabitsina idakingiye Njye nyine ikintu mbona gituma sida yiyongera mu rubyiruko ni irari ryo gukenera kubaho neza ariko badakoresheje amaboko babikeneye mu babarusha ubutunzi ugasanga nk'umukobwa arashaka telefone igezweho kwambara neza gusohoka neza
kandi nta bushobozi afite kuyanga bibone rero abantu babano bagabo baba bakuze bo bubatse imifuka kera nibo abikura impamvu CD kugenda yangira mu rubyiruko nuko bamwe mu rubyiruko usanga bakore imibonano mpuzabitsina nta gakingirizo rimwe na rimwe kubera n'ibiyobyabwenge bakaba nyine bakora bataye ubwenge ntibamenye nyine kwirinda umunyamabanga nshingwabikorwa w'urwego rushinzwe imyigishirize y'abakozi mu rwego rw'ubuzima Dr Patrick Ndimubanzi avuga ko mu gukomeza guhangana na virusi itera sida hagabanya ubwandu bushya leta ishyize imbaraga mu bukangurambaga no kuzamura imyumvire cyane cyane mu rubyiruko niyo mpamvu rero muri urwo rwego mu Rwanda hose twatangije uyu munsi ubukangurambaga bw'amezi atatu bugamije guhuza imbaraga n'abafatanyabikorwa bose kugira ngo turwanye turandure sida kongera ingufu mu bukangurambaga hagamije kongera ubumenyi rusange ku cyorezo cya sida no gushishikariza abantu bose cyane cyane urubyiruko kwitabira serivisi zo kwipimisha virusi itera sida. Ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS rigaragaza ko mu Rwanda kuva mu mwaka 2005 abantu bafite virusi itera sida bari kuri 3% ry'abaturage bose. Ni mu gihe kandi ubushakashatsi buheruka gukorwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC bwagaragaje ko mu Rwanda ubwandu bushya bwagabanutseho 50% mu myaka 5 ishize aho abandura kuri ubu ari abantu 5,000 ku mwaka. Ineza Leontine, Energy Radio, mu karere ka Huye. Arakoze cyane mugenzi wacu Ineza Leontine. Aya makuru katakomereze kuri inkuru ivuga ko ku munsi w'ijo kuwa kane hatariki ya 15 kuza 2022 abanyeshuri biga muri kaminuza ya Ines Ruhengeri basoje amasomo yabo mu giciro bitandukanye. Abasoje amasomo bavuga ko ubumenyi bahavanye bigiye kubafasha ku isoko ry'umurimo. Ubuyobozi bw'iyi kaminuza bukaba bwarabasabye gukomeza kuba urumuri aho bagiye. Ibindi kuri inkuru reka tubikurikirane na mugenzi wacu Pierre Bihibindi. Ni mu muhango wo gutanga impamyabumenyi ku banyeshuri 886 basoje amasomo yabo muri kaminuza ya Ines Ruhengeri. Aho aba banyeshuri bavuga ko ubumenyi bakuye muri kaminuza buzabafasha guhangana ku isoko ry'umurimo. Niga applied economics muri option ya financial economics. Umukoro baduhaye urashoboka kuko iby'ingenzi twarabihawe ni teori, ibisigaye byose no kubishyira mu bikorwa. Hari umukoro nyine baduhaye kandi birumvikana ko niba twize ibyo twize tugomba kubikoresha tukabibyaza umusaruro tugafasha n'igihugu cyacu gutera imbere. Ni ukuvuga ngo bitewe n'uburi muntu ibyo yize niba arabize ubwubatsi azagenda arebe icyo yahindura yageranyije na level byari biriho. Niba narize economy nzagenda nkorane n'abandi bari bahari cyangwa nanjye mbe nashinga kampani runaka cyangwa nihari mbe nayikoreramo ariko ndebe kuri level bari bariho ndebe ko hari icyo nongeraho. Nigaga biomedical laboratory sciences. Isoko ry'umurimo bizashoboka cyane kuko nkanjye nizeramo kandi abalaborante hano hanze barakenewe cyane. Niyo mpamvu nyine ibintu batubwiye kandi twigiye hano birashoboka kubishyira mu bikorwa. Ariko nkatwe dusoje uyu mwaka bajya babidushishikariza ko iyo ugeze mu kazi ugomba kwita ku bushinzwe kugira ngo akazi kagende neza kandi twiteguye neza kubishyira mu bikorwa. Umuyobozi w'icyubahiro wa Ines Ruhengeri nyir'icyubahiro Musenyeri Vincent Harorimana yasabye aba basoje amasomo yabo gukomeza kugaragaza imyitwarire myiza aho bagiye bagaheshishemo iyi kaminuza n'igihugu muri rusange. Abanyeshuri bacu turabasaba kugaragaza iyo myifatire ikwiriye haba hano mu kigo ndetse no hanze yacyo aho batuye. Mubone neza abaturage mubabere urumuri nk'uko ikivugo cyacu Ines Ruhengeri kibivuga gentia et lux ubuhanga n'ubumenyi no kuba urumuri. Muzakomeza kubyitaho aho muzajya hose mukihesha agaciro
mukagahesha inese ruhengeri mwizemo ndetse n'igihugu cyacu muri rusange. Nimuyihesha ishema aho muri hose n'igihe cyose mukomeze kutubera abambasaderi beza. Mwebwe mwese murangije muri inesi ruhengeri mwebwe mwaduhuje mwature abafatanyabikorwa beza mwagaragaje ubutwari, ubwo butwari buzakomeze kubaranga muzaba muri hose. Kwa mwarahisemo kwiga muri inesi mwahisemo neza, tubifuza ko mukomeza kutubera abafatanyabikorwa aho muzaba muri hose. Tubifurije ko ubumenyi n'uburere mwahawe muri inesi bizababera impamba ikwiriye mu buzima bwanyu buri imbere. Ni ku nshuro ya 14 kaminuza ya Inesi Ruhengeri itanga impamyabumenyi ku banyeshuri bahasoreje amasomo yabo mu masomo atandukanye. Mu banyeshuri 886 harimo 321 baturuka mu bihugu 17 by'amahanga birimo Benin, Uburundi, Cameroon, Congo, Ubudage, Misiri, Ubufaransa ndetse n'ibindi. Pierre Bihibindi, Energy Radio mu karere ka Musanze. Ibitekerezo byanyu bikomeje kutugeraho ari byinshi binyuze ku mbuga nkoranyambaga za Energy Radio, ariko kandi nawe niba hari igitekerezo cyawe ufite rwose ntuze kugisubiza inyuma ku musozo w'aya makuru, ndibuze kubinyuzamo amaso. Aya makuru reka noneho tuyakomereze ku nkuru ivuga ko ubwo bari mu ihuriro ry'abafatanyabikorwa b'akarere ka Ngororero abibumbiye muri JAF, ubuyobozi bw'akarere n'abafatanyabikorwa bako bwiyemeje guhangana n'ikibazo cy'imirire mibi n'igwingira mu bana, kuko hari bo Rwanda rw'ejo bakwiye kwitabwaho kugira ngo bagire imikurire myiza. Mugenzi wacu Valence Agumimana yaduteguriye inkuru ku buryo burambuye. Bigaragara yuko dufite akazi kanini cyane ko kwegera abaturage bacu tukabigisha. Hano icyo tuhakuye ni ibyagarutsweho n'abayobozi batandukanye ubwo bari mu ihuriro ry'abafatanyabikorwa ba Ngororero bibumbiye muri JAF, bari mu mwiherero w'iminsi itatu ugamije kwisuzuma harebwa hari imbaraga nke by'umwihariko mu guteza imbere akarere. Bamwe mu bitabiriye uyu mwiherero by'umwihariko abanyamabanga nshingwabikorwa b'imirenge bavuga ko biyemeje kongera imbaraga mu gukangurira ababyeyi ko bakwiriye kumenya agaciro ko kurera ndetse no kugira abana bari mu mirire myiza. Murakoze cyane. Ikibazo cy'igwingira ni ikibazo gihangayikishije igihugu cyacu, gihangayikishije ndetse n'akarere kacu n'umwihariko n'umurenge nyobora. Mbese usanga ikibazo cy'igwingira ari ikibazo gihangayikishije cyane, nicyo gituma dushyiramo imbaraga kugira ngo turebe ukuntu tugihashya, turebe ko bya bibazo byose bishamikiye ku igwingira bishobora kuranduka burundu. Bigaragara yuko dufite akazi kanini cyane ko kwegera abaturage bacu tukabigisha tugahindura imyumvire, kuko birashoboka cyane yuko ikibazo cy'imirire mibi n'igwingira cyakemuka. Hano icyo tuhakuye ni uko tugiye gushyiramo ibyiciro byose abafatanyabikorwa kuhera ku isibo, kuhera ku turage bose, urubyiruko, tugafatanya twigisha abantu kugira ngo tugire umuryango nyine birumvikana, twigisha abantu aho kugira ngo hagendemo bacye ahubwo twese tukajyanamo. Indyo igategurwa kuko ibiryo birahari, hano bakarya bakitabwaho. Ntekereza ko mu gihe gitoya ikibazo cyaba gikemutse. Perezida wa JAF mu karere ka Ngororero Padiri Jean Paul Rutakisha asanguye ari umwanya mwiza wo kwisuzuma harebwa hari imbaraga nke mu guteza imbere akarere ka Ngororero, by'umwihariko hibandwa ku gukemura ibibazo bikibangamiye imibereho myiza y'abaturage. Uyu mwiherero ni umwanya rero wo kudufasha twese hamwe abafatanyabikorwa kureba niki kihutirwa, niki akarere ka Ngororero kifuza ko abafatanyabikorwa bunganira. Turebeye hamwe ibibazo bibangamiye iterambere ry'akarere ka Ngororero. Nibyo koko abayobozi impamvu twanashatse ko tuba turi kumwe muri uyu mwiherero nuko nibo bahura n'abaturage umunsi ku wundi, bagahura n'ibibazo bibangamiye abo baturage ugasanga birakenera izindi mbaraga badafite. Urugero, dufite imiryango ishobora kudufasha mu kurwanya iryo gwingira n'imirire mibi. Kumva akarere kari kuri 50.5%, ni ukuvuga kimwe cya kabiri cy'abana bo muri Ngororero bafite icyo kibazo cy'ubugwingire n'imirire mibi. Cyari gikenewe ko hagira nibura abantu bicara bakagikorera ubusesenguzi, noneho barangiza bakagishakira ibisubizo. Umuyobozi w'akarere ka Ngororero Nkusi Christophe agaragaza ko
imyumvire ubukene n'amakimbirane ngo ari byo nyirabayazana mu gutera igwingira muri aka karere. Ano mwiherero twapanze muri gahunda yo kugira ngo turebe ibibazo bibangamiye abaturage aho tugeze tubikemura. Aho twabonye rero hari intege nke niho tugomba kubashishikariza gushyiramo bije kugira ngo naho hari intege nke habashe kujya ku murongo. Mu bibazo rero bihari akarere tugifite ni ikibazo kigendanye n'igwingira ry'abana aho twabagaragarije aho tugeze turwana n'icyo kibazo cyo kugira ngo tugire abaturage batagwingiye. Aho twabonye ko tugomba gufatanya n'abafatanyabikorwa tugashyiramo imbaraga kugira ngo icyo kibazo tukivane mu nzira. Ingamba mu kugwingira ni nyinshi kuko tuzi ko umwana agwingira kubera ko atabonye indyo yuzuye, icyo nicyo kibitera hanini, ndetse agwingira kubera ko atitaweho. Icyo rero turi gukora ni ugushyira imbaraga mu gusansibiliza cyangwa se mu kwigisha abaturage kwita ku muryango, tukigisha abaturage kwirinda amakimbirane kuko umuryango urimo amakimbirane agubona umwanya wo kwita ku mwana. Mu bushakashatsi bwakozwe mu mwaka 2020 bwagaragaje ko akarere ka Ngororero kari kihariye 50% by'abana bafite ikibazo cy'igwingira n'imirire mibi. Ni mu gihe mu kwezi kwa kane uyu mwaka ubwo hari mu cyumweru cyahariwe kwita ku buzima bw'umwana n'umubyeyi, imibare yagaragaje ko akarere ka Ngororero kari kuri 42.6%. Valensa Gumimana, Energy Radio mu karere ka Ngororero. Arakoze cyane Valensa Gumimana. Inkuru nayo tugejeje makuru avugwa hanze y'imipaka y'u Rwanda. Inkuru n'amakuru tugiye guhera kuri inkuru ivuga ko ambasaderi wa Tanzania muri Autriche Celestine Joseph Mushi yaguye mu mpanuka y'imodoka ubwo yerekezaga mu mujyi wa Moshi muri Kilimanjaro. Impanuka yabaye mu ijoro ryo kuwa gatatu tariki ya 15 ukuboza 2022. Umuyobozi w'akarere ka Handeni Serie Mchembe yabwiye Mwananchi ko ambasaderi Mushi yari yitwaye mu modoka wenyine ava mu mujyi wa Dar es Salaam agana i Moshi. Yavuze ko iyo mpanuka yabaye mu ijoro ryashize ndetse umubiri wa Mushi wasanzwe urimo gushya. Mu butumwa bwanyujije kuri Twitter, Perezida Samia Suluhu Hassan, Perezida w'igihugu cya Tanzania, yunamiye Ambassador Celestine. Umukuru w'igihugu yavuze ko igihugu cyabuze umuntu watanze umusanzu ukomeye muri diplomasi n'indi mirimo ifite abaturage akamaro. Mushi yatoranyijwe na Perezida wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuba ambasaderi w'igihugu cye muri Autriche muri Mutarama, mu gihe kuwa gatanu Gicurasi 2022 aribwo yashikirije Perezida wa Autriche Alexander van der Bellen inyandiko zimwemerera gutangira izo nshingano. Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi akaba n'umuyobozi w'inama y'abakuru b'ibihugu by'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba yavuze ko nta kuruhuka mu gihe cyose amahoro arambye ataraboneka mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Evariste Ndayishimiye yabivuze nyuma y'ibiganiro byamuhuje na Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi na João Lourenço wa Angola ku wa kane tariki 15 ukuboza 2022. Ni ibiganiro byabaye nyuma y'ibyo kuwa gatatu tariki 14 ukuboza byahuje abakuru b'ibihugu by'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, ariko ntibyitabirwe na Perezida Felix Tshisekedi, nyamara byariga ku bibazo byugarije igihugu cye. Nyuma y'ibiganiro byabaye ku munsi w'ejo kuwa kane, Perezida Evariste Ndayishimiye yagaragaje ko amahoro mu karere ari nyambere, bityo ko akwiye kuboneka uko byagenda kose. Perezida Ndayishimiye yavuze ko we na bagenzi be muri ibi biganiro byabahuje ku munsi wa kane bamenyesheje Perezida Felix Tshisekedi imyanzuro yafatiwe mu biganiro byari byabanje byahuje abakuru b'ibihugu bya EAC, we ntabyitabire.
Ibiganiro byombi rero bikaba byarabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ahateraniye abakuru b'ibihugu byo ku mugabane wa Afrika bitabiriye inama ihuza uyu mugabane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byaje bikurikira ibyabereye i Rwanda nde muri Angola ku tariki ya 23 Ugushyingo 2022 byafatiwemo imyanzuro hikarishye isaba ko M23 yasubira mu birindiro byayo ndetse hatangwa n'igihe higomba kuba yatangiye kubishyira mu bikorwa inama y'i Rwanda bamwe bavuga ko yatanze umusaruro kuko umutwe wa M23 igihe wari wahawe wakoze higisa no kutangira kubahiriza ibyo wasabwe kuko mbere yuko amasaha yari yahawe agera washyize hanze itangazo rivuga ko wemeye guhagarika imirwano uyu mutwe kandi nyuma y'iminsi mike wanashyize hanze irindi tangazo rivuga ko wemeye gutangira kuva mu bice wafashe ariko kugaragaza ibyo wifuza bikwiye kubahirizwa mbere yo kugira ngo habarwanye uyu mutwe bashyire mu bikorwa icyo cyemezo Nino kuri inkuru nsorije wa makuru twari twabateguriye kuri uyu wa gatanu ariko kandi mbere yuko ngana ku musozo reka manze nyuze amaso mu butumwa mwatwohereje witwa Mahoro Bireme Siraji mu byanga bati mwaramutse neza Kudus Abdul n'ukuri nta gushidikanya mbanje gushimira abanyamuryango ba FPL Inkotanyi barimiye inkoko y'imiryango 30 bati bazazifate neza ikindi kandi bazoroze n'abagenzi babo witwa Emmanuel Naretse w'imugunga kumunyana ati mwaramutse neza Energy Radio n'umukunzi wanyu Emmanuel Imugunga muri Gakenye dukunda makuru meza kandi atwubaka mudahwema kutugezaho natwe ntitwahwema kubatega yombi ati rwose turi kumwe cyane wakoze cyane witwa Tuyishime Frodoire yagize ati mwaramutse neza bavandimwe bacu tudahwema gutega amatwi nabo ba kadushakira ibidukwiriye ati rwose turabashimira cyane ibiganiro n'amakuru meza mutugezaho ati twihanganishije umuryango w'uwo muvandimwe bakomeze kwihangana ati rwose Remera turabakurikiye reka mbashimire cyane mwe mwese mwaduhaye ubutumwa bwanyu munyuze ku mbuga nkoranyambaga za radio ngana ku musozo w'aya makuru reka mbibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi aya makuru twabagejejeho yari yubakiyeho Muri aya makuru twabwiye ko abayobozi bo mu nzego z'ibanze basaba ko urwego rw'akagari rwakongererwa abakozi bagahabwa iby'ingenzi mu kubafasha kunoza akazi bakora birimo mudasobwa na internet twabwiye ko kandi abanyamuryango ba RPF Inkotanyi muri Muhabura Integrated Polytechnic ishuri riherereye mu karere ka Musanze baremeye inkoko imiryango 30 yo mu murenge wa Cyuve mu rwego rwo kurwanya imirire mibi n'igwingira mu bana twabwiye ko kandi ku munsi w'ijo kwa kane tariki 15 Ukuboza 2022 abanyeshuri biga muri kaminuza ya INES Ruhengeri basoje amasomo yabo mu byiciro bitandukanye abasoje amasomo bavuga ko ubumenyi bahavanye bugiye kubafasha ku isoko ry'umurimo mu gihe ubuyobozi bw'ikaminuza bwabasabye gukomeza kuba urumuri aho bagiye hose hanze y'u Rwanda twabwiye ko ambasaderi wa Tanzania muri Autriche Celestine Joseph Mushi yaguye mu mpanuka y'imodoka ubwo yerekezaga mu mujyi wa Moshi muri Kilimanjaro Izina ry'abanyamakuru bamfashije gutegura aya makuru reka mbashimire cyane hanyuma mbarakire kuzakurikira andi makuru ku isaha y'isasaba mu buryo bw'inshamake ngi wabagezaga aya makuru nitwa Abdul Kudus Nizeyimana ndabifuriza gukomeza kugira umunsi mwiza abagiye ku kazi muhahe muronke Uko ibirunga bisumba indi misozi ni ko Energy Radio ari rudasumbwa mu gusakaza amakuru abayumva bati Energy ni radio y'icyitegererezo Ayo yari amakuru mu Kinyarwanda kuri Energy Radio